Yesu aje kuja mu ijuru yabwiye abigishwa sino basigira inzu nta konte no basigira nta kibanza no basigira nta parcel arababwira ngo ukingenzi nubwo ngiye simba size nk'impfuzi ariko nzoboherereza umufasha ari wo mwuka wera amaze kubura solution ahamagara domaine y'abarozi yego baratonda ahamagara domaine y'abapfumu baratonda ahamagara domaine y'abakunikuni baratonda warangiza abwira umukuru uhagarariye abarozi arambwira ngo narose inzozi ariko nazibagira none ni muzindotore bakunzi impamba nyayo TV turabashuhuje amahoro y'Imana abe kuri wowe ukurikiye impamba nyayo TV nkuko mubibona rero muzukuri tugize umugisha wo kuba turi kumwe n'umuvandimwe dufite umutumirwa rero ahangaha anariwe twigisha ijambo ry'Imana yatangira asuhuza abakunzi abadukurikiye kandi anabibwira arakoze umuvandimwe nkuko bivuze rero amazina nitwa Bizimana Patrick yego ndu mu papa ndubatse mfite umudamu umwe nkorera umurimo w'Imana muri Four Square paruwasi ya Musanze murakoze rero murakoze cyane twishimiye kubana nawe eh murakoze ramwe nako twishimiye kubana nawe amen mutubereye umugisha nokuri nako tugize umugisha kandi nabadukurikiye bose mu byukuri ndamya nashidikanye yuko turi babera umugisha amen amen natangira rero mu ha umwanya kugira ngo mutubwire icyo Imana yasize ku mutima wanyu cyangwa se kumpamba mwatuzaniye muri uyu mugoroba arakoze umuyobozi kuduheza uyu mwanya rero amazina twayavuze ahasigaye reka dusangire ijambo ry'Imana yadushize ku mutima muri uyu mwanya reka dusome mu gitabo cy'itangiriro ibice 41 umurongo wa 37 n'uwa 38 Bibiliya iravuze ngo iyo nama inezeza Farao n'abagaragu be bose Farao arabaza abaza abagaragu be ati tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana amen amen chuti muvandimwe abadukurikiranye ku mpamba nyayo TV abari hano mu gihugu cyangwa se nabari hanze turabasuhuje mu izina rya Yesu amahoro ya Kristo aganze imitima yanyu amen rero ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana idushize ku mutima mu mwanya mutoya kandi nana gusaba kugira ngo ukore share na subscribe usangize nabandi na comment nabyo ni ngombwa rero dusomye ijambo ry'Imana nti tuje mu mateka maremare y'umugaragu w'Imana Yosefu Yosefu yabayeho avukana na nabagenzi be yari umuherezi ariko aza kugira ibibazo bene se baramwanga baramugurisha muri Egiputa sinja muri historia ndende ariko umutwe w'ijambo tugiye kuganiraho ni umutwe uvuga ngo cyangwa se topic cyangwa teme nivuga ngo ninde muntu ukenewe muri iki gihe cyanone hakenewe nde muri iki gihe cyanone urabona muri isi hakenewe ibintu byinshi umuntu w'umunyamafaranga arakenewe umubusinessmani arakenewe abantu bakomeye barakenewe abaganga bakomeye abaspecialiste abahanga barakenewe ariko kandi ibyo haraho bigera bikaba bito cyane rero ninde muntu ukenewe uyu munsi wa none ninde muntu ukenewe ku mpamba nyayo TV ninde muntu ukenewe muri iki gihugu cy'u Rwanda ninde muntu ukenewe ku isi yose ni ukuvuga ngo umuntu ukenewe numwe n'umuntu wuzuye umwuka w'Imana nokuri haleluya amen nukuvuga ngo abanyamafaranga barakenewe yego aba businessman barakenewe yego kuko hari urwego bageramo abaganga ba specialiste n'abahanga barakenewe yego ariko hari ahantu bigera byose bikaba ubusa hagakenerwa umuntu wuzuye umwuka w'Imana kuko uwo mwuka w'Imana ntaduka twobonamo uwo mwuka w'Imana ntagihugu nta mu bushinwa ntitwaje kurangurayo umwuka w'Imana ubabwamo gusa n'umuntu umukiranutsi w'Imana amen haleluya amen rero futi muvandimwe aha muri iki gihugu cya Egiputa hari abanyabwenge hari abakonikoni
hari abapfumu kandi bitari ibibyo abarozi bakora bihishe bitwaza umwijima bazwi bari bazwi muri leta batangaga umusoro yego ariko umunsi umwe umwami ngo araryama amaze kuryama roti inzozi ngo amare kuroti inzozi ziramuyobera ngo zituma abura amahoro zituma muri we apetishira zituma aracanganyikirwa mu yandi magambo abura solution yego amaze kubura solution ahamagara domaine y'abarozi yego baratonda ahamagara domaine y'abapfumu baratonda ahamagara domaine y'abakonikoni baratonda ngo arangize abwira umukuru uhagarariye abarozi arambwira ngo narose inzozi ariko nazibagiwe none ni muzindotorera domaine y'abarozi baragerageza birabananira yego abapfumu baragerageza birabananira bajahirye abacanga abakonikoni birabacanga bajahirye ngo barangize noneho Yosefu iriya yarari aboshwe nuko uvuga ngo hari gihe yarotoreye abantu babiri inzozi bari bararose inzozi umwami yari yarabafunze kubera amakosa bari barakoze noneho ngo bageze iyo ukuboko kw'Imana kuko kwari kuri Yosefu wa mwuka w'Imana twavuze wari kuri Yosefu amen wakomeje umuhi gikundiro wakomeje umuhi ubwiza bw'Imana amavuta y'Imana yari kuri noneho ngo barose inzozi Yosefu arabazibasobanurira amaze kuzibasobanura ngo bageze ibwami nuko ngo umuntu wese bimugendekera uko yazimusobanuriye noneho umwe yari umuhereza w'umwami aramusobanurira sinshatse kubitindamo ariko icyo nshaka gutindaho ni ukuvuga ngo se ninde muntu ukenewe uyu munsi wa none muri business runaka hakenewe ndi hakenewe umuntu wuzuye umwuka w'Imana kuko umuntu wuzuye umwuka w'Imana nta yandi manyanga agira akoresha ukuri avugisha ukuri kuvuye ku Mana noneho wa muhereza w'umwami aramubwira atariko nyamara nubwo ibi byose byananiranye iriya twari turi ngiye kukwibutsa ibintu nubwo ritari byiza nigeze gukora ariko nyamara bishobora kuva mu igisubizo umwami aramubwira ati nkeneye igisubizo ngo nicyo kenenye aramubwira ati iriya hari umuhungu w'umuheburayo twari dufunzwe turota inzozi tumaze kurota inzozi arazidusobanurira amaze kuzidusobanurira uko yazidusobanuriye ni nako byagenze koko noneho baramubwira ngo nimugende mumuzane Yosefu ngo baramuhuruza n'imyenda ya mabusu iriya yarari muri gereza umwami arategeka bya mbere ngo babanze bamwogosha icya kabiri ngo bamwambike imyenda myiza haleluya umuntu uguzi umwuka w'Imana Imana ikeneye kugira ngo uhagarane mu mwanya wayo ntaho Imana itokugaragaza kandi ntahijisho ry'Imana ritakubonera Yosefu bamukuramo baramwogosha bamwambika imyenda ngo aje imbere y'umwami amaze kugera imbere y'umwami asanga harimo abanyabwenge nukuvuga ngo Egypte yari ifite abanyabwenge bakomeye cyane abapfumu n'abakonikoni bari abahanga ku rwego rwo hejuru wibuke igihe Mose aje gukura ubwoko bw'Imana muri Egiputa ngo Imana yaramubwiye ngo sufite iki mu ntoki zawe aravuga ngo mfite inkoni iyo ngo nizakura ubwoko bwanje muri Egiputa iyo niyo nzakoresha iyo niyo nzerekanaho kwera kwanje Mose wibuka umunsi irambika hasi hinduka inzoka Farao nawe yahamagaye abantu abiwe nabo yanzoka ngo bayi inzoka nabo bafata inkoni ngo bazikubite hasi zihinduka inzoka ariko irye Mose irazifata irazitoragurira zimira nokuvuga ngo murumva ko nabo barabahanga cyane ariko bari bageze ku rwego bananiwe umwami gusa ategereje ko bari bwishwe Yosefu ahageze ngo arotorera umwami amubwira inzozi zose uko yazirose yego ngo arangize kuzimubwira arazimurotorera uko byagenze kose ngo arangize niharya dusomye ibice 41 no ku 37 yego bibiliya iratubwiye ngo iyo nama inezeza farao amen na staff yose yego bari bari kumwe haleluya amen iyo nama na nukuvuga ngo yose umwami farao yari yabuze ikintu kimunezeza kandi iyo umuntu wumve yari umwami kamembe ariko yari yabuze amahoro yari yabuze umunezero ariko Yosefu akimubwira inkuru kubera iki yari amavuta y'umwuka wera w'Imana ninde muntu ukenewe Yosefu amaze kuzimurotorera Farao avuga ijambo aravuga ngo se tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu wuzuye umwuka w'Imana tunaweza kumpata je mtu kama huyu anayeja roho wa Mungu
Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. Nshuti muvandimwe udukurikiranye. Uyu munsi wa none ndaguhatira kugira ngo ushake umwuka wera w'Imana. Amen. Uwo mwuka uhabwa abantu basenze Imana. Abantu bemeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo. Kwemera ko Yesu ari we ubumwami w'ubugingo bwawe akaba ari ukugenga kuko Pawulo yavuze aravuga ngo sinjuriho ni Kristo muri ishu ni ukuvuga ngo dukeneye amafaranga arakenewe ariko arahagera akananirwa abaganga hariho bagera bakananirwa ariko umuntu wuzuye umwuka w'Imana Yosefu kubera ko yari yaramenye kwitwararika kubera kuko yari yaramenye uwariwe muri Yesu Kristo icyo yari yarahawe umwuka w'Imana Pawulo yabwiye Timoteyo umwana we yazaje ubutumwa aramubwira ngo ikibitsanyo cyiza wabikijwe ngo ujye ukirindisha umwuka w'Imana kubamo ni ukuvuga nti yamubwiye ngo ukirindishe muri banki ntiyamubwiye ngo ukirindishe ikindi kintu nta ngufuri yamubwiye ngo azagishireho yaramubwiye ngo icyo kibitsanyo cyiza wahawe kumwizerwa ukirindisha umwuka wera w'Imana amen Shuti muvandimwe uyu mugoroba ndagusaba kugira ngo winginge Imana iguheze umwuka wera w'Imana uwo mwuka wera naza muri wewe azaguhishurira byinshi Yesu aje kuja mu ijuru yabwiye abigishwa sino basigira inzu nta konte no basigira nta kibanza no basigira nta parcel arababwira ngo ucingenzi nubwo ngiye simba size nk'imfuzi ariko nzoboherereza umufasha ari wo mwuka wera uwo ngo naza azatsinda bisi abemeza ibyibyaha mu nshuti muvandimwe ifuze gira inyota yo kubona umwuka wera w'Imana yego Imana idufashe Imana itugirire neza dushoje tukwingingira ngo se ufite uwo mwuka wera niba utawufite gira inyota rero wumva ufite inzara yo gushaka uwo mwuka w'Imana Yesu yaravuze ngo nkunda bankunda abashaka n'umwete bazambona niba ushaka umwuka w'Imana n'umwete uzamubona niba umushaka umushonje uzamubona Imana idufashe kandi Imana itugirire neza jambo ry'Imana ridukomeze amen murakoze cyane reka dusenge dusaba wenda hari umuntu ushobora kuba ufite icyifuzo runaka reka dusabe masengesho magufi Imana data ni izina rya Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana uyu mugoroba turagushimiye kuko uduhaye umwanya mwiza wo kuba imbere yawe turagushimiye ko abanye natwe muri iki kiganiro ijambo ry'Imana tuvuze hano kuri uyu murongo cyangwa se kuri icano ndabizi kuko hari benshi badukurikirana hirya no hino hari abafite inzara n'inyota hari abagukeneye hari abafite ibibazo bitandukanye hari abifuza uwo mwuka wera w'Imana ndasaba nk'uko isezerano ryawe rivuga wavuze kutazodusiga nk'imfubyi ahubwo ngo uzatwoherereza uwo mufasha ari wo mwuka wera kandi ngo azabana natwe azadufasha muri byose reka uwo mwuka wera nk'umwungeri reka umwuka wera nk'umufasha reka umwuka wera nk'umubyeyi azabane natwe umuntu wese udukurikiranye yaba ufite ikibazo runaka yaba afite umutwaro umuremerereye ni wowe ushoboye byose mana cyane cyane icyo dusaba nuko duhoherereza uwo mwuka kuko ari uzabana natwe kandi azadufasha muri byose urakoze kuko uje twumva kandi urushirizaho gukora cyane biruta ibyo dusaba dusenze twizeye kandi twiringiye kukubikora mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amena murakoze nshuti bavandimwe Imana idufashe Imana iduhane umugisha amen.